Rayon Sport bafatwa nk'ibigoryi nyuma yo gutanga ibitekerezo, cyangwa se bamwe mu bafana ba Rayon Sport bafatwa nk'ibigoryi mu gutanga ibitekerezo muri sosiyete nyarwanda, by'umwihariko bamwe mu basesenguzi basesengura umupira, ubwo ndavuga abasesenguye umupira wa Rayon, kuri ubu bafatwa nk'abantu batagira ubwenge, kugira ngo cyangwa se iyo batanze igitekerezo ntigihamanwe n'ababa muri showbiz. Bimeze bite? Byagenze bite? Ese kubera iki ntangije aya magambo akomeye? Ndagira ngo tuze kugaruka ku by'uyu mugabo witwa Ngabo Robin. Uyu yabaye cyangwa se wari umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sport. Yaje kuvuga ku muhanzi witwa Tom Close. Uyu muhanzi ngira ngo mwese muramuzi, mwagiye mumwumva kuva kera, yakinwe ku maradiyo. Uyu bamwita Dr. Muyomba Thomas. Yamamaye nka Tom Close. Uyu Tom Close ni umudokiteri mwiza, ni umuhanzi wagaragaje ikinyabupfura uko byagenze kose, ariko sibyo nshaka kuza kugarukaho. Ndaza kugaruka ku magambo uwitwa Ngabo Robin yatangarije ku gitangazamakuru cya Tycoon, cyangwa se Narababwiye TV. Ni igitangazamakuru cya Tycoon, cyangwa se ni YouTube channel ya Tycoon Ndahiro, umwe mu banyamakuru n'ubundi ba TV10. Ndetse uyu Ngabo Robin ubu ngubu akaba ari kuvuga cyangwa se ari gukora itangazamakuru kuri radio na televiziyo ya 10, cyangwa se TV10 na radio yayo. Uyu Ngabo Robin yaje kugaruka ku muhanzi, cyangwa se ubwo yari ari muri content yitwa one on one n'uwitwa Tycoon Ndahiro. Bagiye kuba cyangwa se bagarutse ku muhanzi witwa Tom Close. Baza kuza kuba bavuga kuko iyo content ya one on one numwe mu bahanzi nyine, numwe mu ba content creator Tycoon Ndahiro, cyangwa se numwe mu banyamakuru nabeza. Tunanifuriza iterambere, nubwo content ye irimo iragabwaho imijugujugu cyane ku banyeshyari badashaka ko iyo content yasamuka cyangwa se yakomeza. Uyu rero bagiye bavuga ku bantu benshi, bagiye bavuga bagaruka ku bakinnyi. Wowe wita Tycoon yakwereka ifoto ukagenda uvuga murayizi iyo content. Noneho rero bagera kuba bita Tom Close. Uyu Ngabo Robin aba open, arafunguka, avuga nyine akari ku mutima. Aravuga ati uyu Tom Close ndamukunda, naramukundaga, naramwumvishije kuva zamani. Atariko uyu Tom Close yarantenguye. Uyu Tom Close ntago yakoze ibyari bikwiriye kuba byabaho mu muziki w'u Rwanda. Icyizere twari twamuhaye nge nasanze atagikwiye. Uyu Tom Close ibintu by'ubuhanzi abireke. Ni umunyamashuri, uwo nguwo ni Ngabo Robin wavugaga ibyo. Ati ni umunyamashuri, akora ubudokiteri neza, ndetse agira discipline, yagirira igihugu akamaro kubera amashuri ye, kubera ibitekerezo bye agira. Ariko mu muziki uyu Tom Close simwemera. Akimara kubivuga, induru nyinshi nahise nzumva mu banyamakuru cyangwa se mu bamwe mu bakurikirana umuziki w'u Rwanda. Nabonye uwitwa Muyoboke yagize icyo abivugaho, nabonye uwitwa Nita Pendo yagize icyo abivugaho, nabonye uwitwa Tijara Kabendera yagize icyo abivugaho, nabonye uwitwa Gentil Gidewo yakomeje gutera imijugujugu. Abo bose bagize icyo babivugaho, bari gutera imijugujugu Ngabo Robin.
noneho bizanwa muri angle y'abareyo cyangwa se y'abafana b'umupira w'u Rwanda. Bavuga bati n'ubundi ntiwafana reyo ngo ugire icyo cyangwa se ntiwafana reyo ngo hagire ikintu kigutungukamo kizima mu mutwe. Ngabo Robin muramuzi ko cyangwa se muri siporo murabizi ko ari ukubaga, ukuri kuba ari ukuri, ikinyoma kikaba ari ikinyoma. Nta munyamakuru w'umupira ujya uvuga ibintu atabanje gutekereza cyangwa se ngo agire ubwoba bwo kugira icyo yatangaza. Uyu ngabo Robin ubwo yatatswe n'ibifi binini cyangwa se n'abantu bakuru muri showbiz, bamwe mu banyamakuru, Anita Pendo muramuzi, ni umu DJ, ni umu MC, ni umunyamakuru, n'abantu bakunda. Uwitwa Muyoboke ngo ni umwe mu bamanaginze uyu nguyu, nabonye yahise anihutira kujya kuzana indirimbo yakoze, azana ibihembo uwitwa Tom Close yagiye atwara. Ariko se nakibaza, muze twibaze tumene amabanga yose, ni ukubera iki Alain Muyoboke yagiye kuzana ibi byose ibyo yakoze? Ubu ngubu birihe ko uwitwa Tom Close asohora indirimbo, aba banyamakuru, aba bantu bamuvuga neza ni Dr. Kubera iki badafata ngo baposting iyo ndirimbo izamuke, cyangwa se bamugira inama yuko akwiye gukora umuziki w'aba new generation? Ibi bintu ndagira ngo mubanze mu byumve. Twe turi aba generation turabona umuziki w'u Rwanda aho uri. Muyoboke yavuze ati uyu ni umwe mu batwaye ibihembo bya, cyangwa se ni umwe mu bakoze collabo za international cyane. Uyu Tom Close ntago yagakwiye kuba ari ku rwego rumwe n'abantu bo hasi, kubera yuko yarize. Yagakwiye kuba ruta ba Meddy, ba Bruce Melody, ba bande aba bose, cyane yuko uyu muhanzi abaruta. Nakurikiranye nsanga Tom Close yatangiye n'ubundi mbere ho gato y'uwitwa Meddy Medal, ndetse uyu Meddy Medal yamugenderaga. Ariko ngiye ku mibare, wenda reka tuze kwifashisha imibare imwe ya YouTube. Kuri YouTube uyu witwa Tom Close yari umwe mu banyamashuri, ndetse bari bakwiye kwa updatinga social media, bari bakwiye kwa updatinga social media zaje ari abastar, bari bakwiye kuba bahita azibyaza umusaruro. Natunguwe no kubona indirimbo iri ku muyoboro wa YouTube ya Tom Close yarebwe cyane, ifite 1 miliyoni n'abantu 600. Ndababara cyane, ndavuga ati koko uwitwa Ngabo ibyo yavuze yavugishije ukuri. Niba uyu muhanzi yarazi kuririmba, agakora indirimbo, akaprodinga indirimbo zabaye hits, yakoze social media zaje, uyu muhanzi ari umustar, kubera iki atafashe za social media azikoreshe abe yabyaza umusaruro? Uyu n'ubundi yapudetinze YouTube mbere y'abandi bahanzi bose bo mu Rwanda, kuko Dr. cyangwa se Tom Close amaze ku muyoboro we wa YouTube ari gukoresha indirimbo ya mbere yagiyeho, imaze imyaka 10, ifite views 29,000. Iya kabiri ifite 34,000 imyaka 10. Iya gatatu ifite 52,000 imyaka 10. Reka mbabwire imibare y'uwitwa Meddy Medal. Meddy, mubanze mwumve. Uyu Meddy
ntago amaze imyaka myinshi kuri YouTube, ni imyaka 7 yonyine. Urumva ko Tom Close amazeho imyaka 10. Meddy indirimbo ya mbere ifite miliyoni 3,600,000, iya kabiri kagira miliyoni 26,000, iya gatatu ikagira miliyoni 117. none ko uwitwa Tom Close tumufata nka legend, tukamufata mu cyimbo cyaba King James, tukamufata mu cyimbo cyaba Meddy, kubera iki ashobora kumbwira ngo indirimbo yiwe ya mbere cyangwa se indirimbo afite yarebwe na miliyoni 1,600,000? Uyu Meddy indirimbo afite yarebwe cyane, yarebwe na miliyoni 117. Uyu muhanzi Meddy Medal ni umuhanzi uzi kuririmba, icyo ni icyambere. Iminota kimbanye mike nashakaga kuba namena amabanga. Reka twirukanke turebe imibare wenda ya King James. Nawe ni umwe mu bahanzi bari flop cyane, ndetse ariko bari kugerageza kuba bakora kugira ngo barebe ko bazamuka. Witwa King James nawe mu myaka 6 afite miliyoni 4,300. Urumva ko arusha imibare uyu Tom Close. Ariko reka nigarukire kuri Ngabo wapostinze ibi bintu avuga yuko uyu Tom Close yatubeshye igihe kinini, ndetse muri uko kutubeshya akaza no kuba ibyo yakoze bitari bikwiriye. Ibihembo yatwawe nuko hari kera, ariko ibihembo byose ngo ntiyarabikwiriye. Wenda navuga ngo muri icyo gihe cye uyu Tom Close yarabikwiriye, ariko abantu ntibatere amabuye uwitwa Ngabo Robin ngo nuko ari umusesenguzi w'umupira, nuko ari umunyamakuru w'umupira, nuko ari umufana w'umupira, nuko ari muri siporo. Nakubwira ngo Ngabo yakoze ibintu biri ku mutima we. Abo ba legend barimwo barasakuza namvishije cita ngo bigizute bagakoresha amagambo akomeye. Ngabo Robin ni igitekerezo, ni umukoro wagakwiye kuba wahabwa aba bahanzi bitwa aba legends, bibatera kudakora ngo na aba legends barakora umuziki ukareba bakawirebera mu rugo rwabo. Nibegera aba bana baba generation. Gufata Chris Easy ujejo bundi ushobora kwebwa miliyoni zirenga 10 mu gihe gito, ugafata Tom Close wanditse izina ugasanga ngo nta miliyoni afite ku ndirimbo, bibatera kwirara. Suko Tom Close atazi kuririmba, Tom Close azi kuririmba, ariko se ibyo aririmba bikenewe ku isoko, uburyo aririmbamo bikenewe guhangana n'aba generation cyangwa se n'aba bari kuzamuka ubu mu miririmbire. Ese uyu Tom Close ko afite inshingano zo kuba ari mu kiganga, ni byiza cyane, ni umudokiteri mwiza. Niba bimunaniye kwa updatinga, nagenda akora ikiganga neza. Ibi nabivuga nkabisubiramo. Dr. ni umuntu ubukomeye, ni umuntu ubufitiye akamaro igihugu, ni umuntu ugira ibitekerezo byiza, ndetse ni umulegend. Yanakugira inama yuko wakoramo umuziki. Nkunda discipline ya Tom Close muri ibi bintu. Ariko reka mbashimire umwanya ndabona umbanye mutoya. Ubwo ibiganiro byacu byo ni akagaruka, ubwo turaza kuza kuba twagaruka tubabwire byinshi biba birimo biravugwa. Ariko Tom Close ni umuhanzi mwiza, ni umuhanzi ukwiriye kuba yagira icyo akora ku muziki wiwe,
ndetse umuziki wagirira akamaro igihugu, wagirira akamaro urubyiruko tureba, ndetse nkunda Tom Close ko anahorana isura wenda navuga ngo y'ubwana, ni ubuzima bwiza afite. Tunashimira Tom Close. Tom Close ni umugabo wubatse ndetse uhesha agaciro umuryango we, nta saga nari nabonamo gutya na gutya. Ariko abantu nibareke koshya aba ba legend bacu, wenda niyo gahunda nari mfashe yo kuba nakora iki kiganiro. Nibareke gushuka aba legend bacu bakoze ibintu byiza ndetse banakora ibintu byiza, ariko nibafata umukoro wo kumenya uko bakwiriye gukora muri iki gihe nk'uko ba Meddy babifashe. Kubera iki Meddy ashobora kuba yarabifashe ngo nuko yagiye hanze? Ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Tom Close ni umuntu ukwiriye kuvuga rikijyana aho yajya hose. Ntabwo yagakwiye kuba ari ku rwego rwa Meddy. Meddy ari hejuru. Mwumvishije mu mibare y'abantu bamukurikirana ko amukubye inshuro zirenga 100 kandi Tom Close arakora ibi bintu, arabikunda, ariko niyige. Tom Close navuga yuko atazi kuririmba cyangwa se atanamenya kuririmba, yabimenya rwose, ariko yicaye akagira ute akiga. Imana ibarinde, Imana ibahe umugisha. Ibiganiro byacu byo ni akagaruka.